ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza, nkwibutsa ko igi ari Kigali Niyose ukomeje gukurikira. Nibutsa rakora subscribe wayikora uyu munsi ugakanda ku nzogera kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe mu bikorwa tudahwema kugutegurira, ndetse n'ibiganiro byiza cyane utasanga ahandi. Amakuru tugiye kukugezaho ni amakuru asekeje ndetse ababaje anatangaje yuzuyemo intimba n'agahinda, aho mu Biryogo nyuma yuko ikipe ya Kivu Sport ibuze igikombe ku munota wa nyuma, amarira ni yose, ndetse ibyo abantu bavuga nabyo bikomeje guteza urujijo rukomeye cyane, ndetse bakagaruka ku byabereye ku mukino wabaye ku munsi wa nyuma wa shampiyona, ubwo igikipe ya Kivu Sport yakinagamo na Rutsiro yarwanaga no kutamanuka, hakaba haragaragaye umudayimoni ku kibuga. Wakwibaza ngo ibi byagenze gute? Reka tuze nyuma y'akaruhuko tuze tugusobanurire iby'aya marorerwa yabereye muri uyu mukino, ndetse bikaza gutuma abantu benshi cyane batangazwa n'ibi bintu byabaye kuri iki kibuga. Reka tugaruke nyuma y'akaruhuko tuze tukuramburira iby'aya makuru. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News, ishakiro ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Niba utarakora subscribe wareba musi y'iki kiganiro ahanditse ijambo sabone cyangwa se subscribe, ugakandaho akazongera akazana kukagakandaho, icyo gihe uzaba wemeje ko iteka ryose uzahorana natwe, ndetse uzaba nimero ya mbere mu kubona ibiganiro byose tudakwemewe gutegura ndetse no kukugezaho. Hashize iminsi mikeya amarira n'imiborogo aribyo biranga abatuye mu Biryogo ndetse n'abafana ikipe ya Kivu Sport muri rusange, nyuma yuko iyi kipe yizeye ko izatwara igikombe ikandika ibyapa ndetse ikandika ku mamodokari ikiha igikombe ku ngufu, ariko nyamara itari yakina. Ubwo yageraga igorogota yahabambiwe na Sunrise igibagize iby'igikombe, icyo yikoreye yibwiye yuko ari ikipe idakwiriye kubona igikombe mu myaka 30 yose imaze ikirukaho, ariko bikaba byarananiranye. Ibi byongeye gushimangirwa n'umukinnyi wayo Elisa Sekisambo ubwo yabonaga penalty yo kuba yatsinda ikipe ya Sunrise, ariko akayitera inyoni, ndetse inyoni zigahita zivuga yuko Kivu idakwiriye kongera gutwara igikombe nyuma yo kumara imyaka 30 yose itegereje igikombe. Iyi kipe ya Kivu Sport yahuye n'uruva gusenya ku mukino yakinaga w'umunsi wa nyuma wa shampiyona, aho yasabwaga gutsinda ibitego byinshi nibura kugira ngo irebe ko iramutse itsinze yaca kuri APR yari yegukanye igikombe cya shampiyona. Ibi ntabwo byahiriye abo mu Marange kuko byakomeje kuba bibi cyane, ndetse iyi kipe iza kubanzwa igitego ubwo umukinnyi wayo Norudie yazaga kubona penalty, nawe ibyamubayeho birakomeye cyane. Imbaraga z'umwijima uzaranze uyu mukino wa Kivu Sport na Rutsiro FC zatumye iyi penalty itinjira mu mazamu y'ikipe ya Rutsiro. Umukino wahuje ikipe ya Kivu Sport na Rutsiro FC wabereye kuri stade ya Muhanga ni mu karere ka Muhanga, wabereyemo amwe mu mayobera agaragaza yuko umupira wo mu Rwanda urimo imbaraga ziteye ubwoba, ndetse urimo imbaraga zirenze izo mu kibuga, urimo imbaraga zikoreshwa n'imyuka mibi. Ni umukino waranzwe n'ishyaka rikomeye cyane ku mpande zombi, kuko ikipe ya Rutsiro FC yahatanaga no kutamanuka mu cyiciro cya kabiri, mu gihe ikipe ya Kivu Sport yarebaga igikombe imbere yayo, ariko nyamara yajya kugikozaho imitwe y'intoki, izi mbaraga z'umwijima zikayikubita intoki, ndetse biza kurangira iki gikombe kirangiye itagitwaye. Mbere y'uko umukino utangira mu buryo bwa bucece, habayemo kumvana imbaraga cyangwa se kurwana bikomeye, aho abitwa abaganga cyangwa se abapfumu mu yandi magambo bagaragaye bazenguruka ikibuga cya Muhanga. Aba baganga bari hamwe ndetse barangije baje kuza bavuye mu Irutsiro baza gukora aya marorerwa kuri stade. Hari bamwe mu baturutse mu karere ka Rutsiro babwiye itangazamakuru ko ikipe yitabaje bamwe mu baganga cyangwa se mu bapfumu cyangwa abitwa abavuzi ngo baze bayifashe kutamanuka mu cyiciro cya kabiri. Bari abakandida wo kujyamo, ariko birangira iby'abaganga bihindutse ibindi bindi nyuma y'uko ikipe yabambiwe igorogota imanukanye umujinya ikazana inyundo kwica urutozi maze si ukujanjagura igashwanyaguza. Hari abandi basore babiri bagaragaye mbere y'uko umukino utangira, barimo uwambaye umupira w'icyatsi n'uwari wambaye umupira w'umuhondo, bazengurutse ikibuga, ariko aba bazengurukaga ikibuga baragiye
barazenguruka baragenda bajya ahantu hatakemerewe abafana ko bicara muri stade. Hari uwabwiye itangazamakuru ko aba bantu bari bazengurukaga ngo ari abantu bari bizewe ngo bagombaga gutuma iyi kipe itamanuka ndetse bagahindura ibyagombaga kuva mu mukino. Bari abantu ni ukuvuga ngo uyu muntu kwavugaga ngo bari abantu ntabwo bigeze bicara mu bafana nk'ibisanzwe, bagiye hakurya mu byatsi ahirengeye stade. Umwe muri bo telefone ntiyavaga ku gutwi, yarimo abwirwa icyo akwiriye gukora. Imbaraga z'umwijima zemejwe bidasubirwaho ubwo Kivu Sport yabonaga penalty ya Nordie ku ikosa rye rukorewe Serumogo Ari, ariko rigakorerwa mu rugo rw'amahina. Umusifuzi cyangwa se umuyobozi w'umukino ahita yemeza yuko iyo ari penalty, ariko ibyakurikiyeho igiye guterwa ni ukuvuga ngo byabaye ibidasanzwe, ndetse ukuntu iyi penalty yatewe uburyo byagenze ntago bizigera byibagirana muri ruhago nyarwanda. Ubwo Norudie Riyadi umunyafurika yepfo yayiteguraga cyangwa se yateguraga gutera iyi penalty, habayeho ibintu by'amayobera. Umupira urahinduka, umupira urabyina ukajya witera hejuru wongera umanuka. Abari muri stade bose birabatangaza ndetse bakomeza kumirwa bitangaje. Uyu mukinnyi yongeye guterura umupira awutereka neza, ubwo yiforaga ngo awutere mu izamu, yawamuruye mu kirere maze unyura hejuru cyane y'izamu. Abaye muri stade bose bahise bifata ku munwa barumirwa bibaza ibibaye barushaho gutangara. Uyu mukinnyi yakomeje nawe ubwe yumiwe nubwo atigeze abiserebura cyangwa gikina vuga, ariko yaratangaye cyane. Umwe mu banyamakuru wogezaga umupira mu ijwi rituje yagize ati dore imbaraga ureke ibyo babeshya, nawe byaramuyobeye ndetse arumirwa cyane. Ikipe ya Kivu Sport yaje kwirwanaho yishyura igitego yari yatsinzwe. Igice cya mbere cyarangiye ari igitego kimwe kuri kimwe. Mu gice cya kabiri ikipe ya Kivu Sport yatsinze igitego cya kabiri ku ishoti rikomeye cyane ryatewe na Serumogo Ari, gusa mu minota mike cyane mu buryo butumvikanyweho Rutsiro yabonye penalty ya kabiri yaje gufashwa yaje guhita ifatwa n'umunyezamu Nzeyi Rwanda Jihadi. Ahangaha Kivu Sport yahise ishimangira yuko ikipe bahuye batari bari ku rwego rumwe, irangije ihita iyo comeka igitego cya gatatu. Ni nka kwa kundi waba ugiye kwica urutozi warangiza ukazana inyundo. Baba bafashe ikipe ya Rutsiro barayihondagura bayifata ku munwa bayimanura mu cyiciro cya kabiri, isezera ityo ijyana n'imbaraga zayo z'umwijima. Umwe mu b'imbere muri Rutsiro yabwiye itangazamakuru ngo barayiriye batumanura mu cyiciro cya kabiri. Ni ukuvuga ngo iyi kipe ya Rutsiro yaje hari ibindi yiteguye bituma iyi kipe yizera ko itari bumanuke kubera kuzana izi mbaraga z'umwijima. Mwibutse ko ikipe ya APRFC ariyo yamaze kwegukana igikombe cya shampiyona cy'umwaka w'2022-2023. Ni mu gihe Rutsiro FC na Espoir FC izi zamaze kumanuka mu cyiciro cya kabiri ndetse zikajyana n'imbaraga zazo mbi. Ibi bintu byo kumanuka kwa Rutsiro byishimiwe cyane n'aba bafana b'ikipe ya Rayon Sport, nyuma yuko iyi kipe ya Rutsiro umwaka ushize wa shampiyona yagaragaje imyitwarire itari myiza ikemera ko APRFC iyitsinda ibitego bitandatu byose ari nabyo byayihesheje gutwara igikombe irusha ikipe n'ubundi ya Kivu Sport amanota irusha ikipe Kivu Sport n'ubundi ibitego, aribyo bihonye n'ibyo yatsinze Rutsiro. Benshi bakaba bishimiye imanuka ryayo muri shampiyona ndetse ikajyana n'imbaraga zayo z'umwijima. Nibyo agaciro gakomeye kukugira, ariko mu by'ukuri inkunga mbere tugusaba nuko wareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo sabone cyangwa se subscribe ugakandaho akazugera kaza nako ukagakandaho, icyo gihe uzaba ushimangiye ko iteka ryose uzaba nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro tudahwema kugutegura ndetse no kugezaho umunsi ku munsi. Nimugire igitondo cyiza kandi muhahe muronke.